Shalom, turi mu minsi ijana yo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi. Tugeze ku munsi wa 25. Ijambo ry'uyu munsi riragira riti rekura. Twabuze abantu b'ingenzi, tubura ibintu by'agaciro, ariko turiho. Muvandimwe, ntiwabasha kugumana ibyo wabuze kuko byaragiye kandi nta n'uruhare wabigizemo. Rekura rero wemere kubaho bundi bushyashya. Ubu nkugereranya nk'icyaremwe gishya. Warongeye uravuka. Jenoside yarabaye, uvuka bundi bushya. Ubuzima burongera buravuka. Ngaho utangira ubeho kandi umenye ko ufite umwenda wo kubaho. Nta na rimwe wakwemererwa gupfa. Nta na rimwe wakwemera kugenda mu nzira warapfuye uhagaze. Nta na rimwe wakwemererwa kwiheba, kuko wihebye wababaje abagiye, ukababaza igihugu, nawe ubwawe ukibabaza. Imbaraga z'urupfu ntizizigere zihabwa umwanya mu buzima bwawe. Rekura ibyo wabuze, wakire impano nshya z'ubuzima. Kandi burya Imana ni umukungu, ishobora kugukungahaza ku buryo bwayo. Ifite byinshi, ifite benshi bagufasha, ifite ubukire butagereranywa yaguha budasa n'ubwa mbere, ariko ikagukiza ibikomere. Rekura rero, ahasigaye ukomere kandi ubeho. Gira imbaraga zo guhagarara bundi bushya, ubeho kandi wiyemeze kubaho. Buri munsi ujye uvuga uti ndiho, ndagomba no kubaho. Ubyibwire, nihatagira n'ubikubwira, wowe ubyibwire, kuko niwe ufite agaciro imbere yawe kurusha abandi bose. Nyagasani agukomeze kandi umugisha we uguhoreho, urakabaho.